ari kucyasohokana n'abasaza ndasebye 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 izina bararyisha usore iboga rusohokana n'imbobo jajajajaja araseba nyina ariko nyine nk'umuntu ushaka miliyoni esheshatu uratuza tugapoa tangira kugaha keya imisatsi ayisubiza inyuma ese warerewe mu ishyamba ese waba uri wa muntu igice undi muntu ukaba uri imbwebwe zawe ya wofu ngaho mbwira hano ni warerewe mu ishyamba dubagira gutya aragatukiramo bagira gutya ngaho asama asama aragatamika ntago yagapfushiriza ese warerewe mu ishyamba muko kararya gafite indashawu gafata ifoke nako karakaraga reka madamu sabake byiza cyane rwose ibyose arabigakorera kubera yuko ari kugatera imibare mu kanya ndaje ngaruzi ibi biryo uri kurya sha kugira ngo turabitoragura mu kanya ndabyisubiza ariko baragakomo aturore ari muri za resitora zihenze zo ku mihanda zira ziba zihenze utagira ngo ni ku mihanda ukaryita iryinyo karariye karisha intoki zombi nyagasani mbega umukobwa urya Ije mani chinejin go hatta. Gino rabona muno twamaze kumenyana cyane twegeranye. Twamenyenye twabaye inshuti. Ne. Yini cyo cha kuvuga rero? Yugi bubu dotta. Ufite ikintu kirano mu mutwe wawe. Kiragurutse kureye kibiriti nga mutuburire. Kureye kibiriti. Kol kureke dolle. Ubwo bwa mbere wonye umuriro ko murutunguwe. Bora bagiye kugusaka. Kureya kantu hano aragatwika. Aragatwika havama gashenete. Numutubuza afite udutekinika kuresha tubura. Bya kazunga narara ndangisha mwambika gakufi amwereke ko yamukunze yamwitayeho maza kwibe neza mbega uyu musore nawe ni ikiryabareze uyu musore ni ikiryabareze yahuye n'umurezi kazi hano sha wendaje akugakoma ndakarya ni keza sibyo to karya nabi dore iminwa yuzuye ibiryo umuntu w'umukobwa mukuru amukutuma na bobo awe komeza urya ibyo ushaka ku mutima kongera ati nzaho ndi bugarurize Werya ibyo ushaka byose. Urarya niyo warira ijana ngiye shesha tuzanye ndazifite z'idolari. Nako kararya. Gafite inda. Agakomo yagatwaye kare. Yagatwaye kare cyagiye mwambikaga gashonete gakomeyesa gatwara uyu musore nago yagohereza. Rero ubu ngubu icyo twapfanaga. Akicaza hano. Ndabona rero mukobwa. Ndi jo ngata bol tenika. Hari ahantu ngiye. Yose kidariyo. Uwo ntegerereze hanaga komo yagatwaye. Miliyoni esheshatu ziragiye umurezi baramuriye azano kuri sansere kandi kikwereka igisambo cy'igihanga ntago kiba ngo kiruke nta bya bindi bya watsi usanga kigushipuza telefone kikiruka umujura w'umuhanga boru yimwihera neza mu ntoki ubishaka akagenda nagusezeye akubwiye ati tuzasubire niwe mujura w'umuhanga hano kasigaye hano ngo karategereje agakomo yagatwaye kare afata lift yitonze yifashe mu mifuka yambaye agakote ke k'agatariyani uvuga ati iriya ngagari koko unavuze ngara kwibye bagufunga aba yambaye neza ukobwa sigara nategereje no murezi bamuriye ura musore ni kiryabareze akumuyaga twayo sigara no acungira ku gakanzu ka bitanu n'udukweto twa bibiri bagira udukweto duhendutse shaba kobwa asigara mbega gakweto keza shari yanguriye na ka bibiri Gyeongdo tugang sekgam bidatinze yaje kuzinga itava no muri iki gihugu yerekere manazanika 내가 아까 네가 올래. 형이 지금 장문앱에 매입. 엄마 미기로 그룹 과반 안 쏘는 거야. 두번 아. 엄마 나 아까 비행 과라 하는 제쿠지. 귀한 걸 들고. 니고 또 아직도 쓰서 치는 차가 치렁이 청기 이초. 세상의 끝. 제쿠지 하누. 세상의. 아이 쓰란지리라. 너 나랑 먼저 끝. 아이 쓰란지라 갖다 파리 칸지. 자나 코가 코모 투카 가바니 쿰비 우리 과마가 너한테 무슨 아마 코리아가 코모. 무슨 아무게 아타고 코모다 갖다 이지 쿠지 아이 쓰란지리라. 우리 아마즈 쿠비 치는 차가 치로 아직 쿠르지 씨. 아직 쿠르지 씨가 하누 비탄고 나이 쓰란지리라. 아직 kwirira isi yapakiye ibikapu ntamwe nta mutima nta mama nta santima kumbe yarebye ka kantu k'umukobwa kandi umukobwa yakinishaga kare umukobwa DC nawe yaricaye ategereza ngo umusore araje umusore bari bahuye niwe muntu wa mbere bari bamenyanye namwitaho yakumva isanseri ifungutse DC agahaguruka kare nimba umusore ari buze yaricaye amasari icuma arategereje sanseri yafunga kare ariko shiri yagiye kumbe shiri nta bya shiri
Ekareka Yareba kabona mukobwa umusore ntagaza Yaramucanze aricara nyine ntakundi Nibyabindi bavuga ngo ibyifi yigira mu mazi ntaga ari byo yigira mu mavuta Aka gakobwa nakiyo kari mu mazi kaba kaciye igikuba ari madamu Samacha kanga amafi yarenze cyane ariko dore ngaragera ku butaka mu mavuta ayisahura n'igisambo ruharwa kise kimukangura madamu soke twafunze bageze n'amasaha yo gufunga mu gicuku akiceye mu hano amasaha yari hiritse barinda bafunga bakiriye bashyira mu iduka arangije arasohoka muri iryo joro imvura yaraguye aturuli iracyari episode ya mbere ya Legend of Bruce umusore afata imodoka yerekere amafaranga ye yariye ariko umusore mu kugenda yarebye imvura n'ukuntu iri kugwa arebye feruje hariya arebye feruje atangira kwibuka kagoryi yibye na karezi koko na kagoryi na kazanga nta kintu kazi yibuka ibintu kagiye gukora ku manywa abona ko nta makuru gafite akantu katazi no kwambuka umuhanda yose yatangiye kubyibuka iduka rakiciye mu iduka ry'abandi kakumva igikomye kakagira ngo n'umusoruje ba nyiri iduka bavayo sohoka mwa bisambo mwe nimwe mutegereza ko abakire bashira ngo mutwibe Vanu genda amasaha ya business yarangiye hano twafunze Ese uvuga icyongereza ibyo tuvuga urabyumva hano twafunze uyu ni umusazi tu kubera weho dore turi gukora amasaha twakerere kwitahira barakirukanye bagasora no mu iduka ko kari kugamye bagasoye mu mvura ibyifigira mu mazi shawu mu mazi kaba ari akami kazi madamu Samacha mu mazi aba yaciye igikuba ariko nanone ifi igeze mu mavuta dore kageze ku isi dore ngo karatangira kunyagirwa yabindi nyine bavuga ngo ipusi ishaje imbeba ziyirya iminwa zikayirya zamara kuyirya zikajya no kumano zikayarya umba umusore DC yatekereje abona kano kagoryi yabagahemukiye yabonye ari akazanga agire kukiba yamugasiga ahantu katazi yabonye nta makuru gafite nta kintu kimwe kazi yazanye umutaka nakubwiye ari ibisambo bigira impuhwe cyakwiba telefone kikavuga ati ah buriya babona hariho nimero wenda z'undi muntu wamugurira kandi ga telefone reka mfe kumupfushereza muhereze musigire ka simukadi uyu nawe rero nibwo rwego yabikozemo yaravuze ati reka mfe kuza basi yiteho yaraje aragatwikira karamubonye karishima karumva nyine nta mutima mubi yari umuntu ukitaho yaragatwikiriye karishima umusore nawe yakareba disi akabona n'agakobwa akarengana kadafite ikintu na kimwe kazi agafashaga akaboko agagurutse karirimbo na kati mfite ubwoba ko bintu bishobora kuba ari inzozi mfite ubu sinshobora no gufungura amaso yanjye nk'uko umukobwa muhereje akaboko bongera batwibutse ya nkuru twarebye filimi itangira abantu neza basa nk'abo umukobwa ari madamu Samacha mu 1586 asuhuza uno musore usa nk'uyu nguyu umukobwa yaje hano reka bakwereke kare yabo mbuye agati yarari kuryanuye yikuye yasanze akana kari kurya bombo ya gato cyagiye kare wa musore asanga kurya bombo ya gato arakegera iyo bombo ni nziza arayigashikuza ariko warwana we ni yanjye yinsubiza tegereza ijambo tegereza yamaze kurimenya ijambo tegereza maze kumenya ko risobanuye ngo ikintu cyiza kirinda kuba ati ijambo tegereza rwose rigaragaza ko hari ikintu cyiza kigiye kuba ndetse rusobanuye ko inshuti yanjye iri buzikandeba cyangwa se rikaba risobanuye ko ari ikintu giteye ubwoba nka ya mafi manini yo mu mazi we asa umuntu mukuru nkawe nibwo umusore yazaga agasanga ari kurya bombo yaramaze kuyiba nakubwiye ngo utegereze ese iryo jambo icyo rivuze tegereza ntabwo urizi nibwo umusore yazaga akamubwira iyo ugiye nta jambo uvuze umuntu aratungurwa ese ni ahantu hakomeretse ni ahantu hakomeretse ijambo tegereza kandi rero rivuze ko inshuti yawe itifuza ko nakomereka ndetse ijambo tegereza ni ijambo rituma umutima wanjye ushyuha ndetse ijambo tegereza rivuga ko hari ikintu cyiza kigiye kuba nanjye reka mbabwire nti nimutegereze episode ya kabiri ijambo tegereza amaze kumenya ko risobanuye ngo ikintu cyiza kigiye kuba nimba babwiye ngo tegereza menya ko episode ya kabiri iraza kuba ari ubuki kurushaho ese biraherera he
umusore karaga kumara gatwara igikobwa gite ku muhanda utazacikwa yari rocking ibisanzwe imana ibaho umugisha chao chao.